nizere ko umeze neza ubasha gukurikirana ino channel ya Uburyo. Ni ingenzi cyane kuko iyi channel yigisha software menshi atandukanye. Uyu munsi ngiye kubigisha uburyo wakora thumbnail nziza ikurura abantu kuri YouTube kandi kanatuma unabona na views nyinshi cyane. Nyine gatuma umuntu yifuza kureba ikintu kirimo imbere cyangwa ikintu wakoze. Bino dutangire rero nkore ku buryo bikorwamo. Mbere na mbere urahita uza kuri Chrome yawe, ahangaha kuri Chrome yawe hano uhita uza winjiremo gutya, uhita uza hano bandikira ahangaha wandikemo, ubanza kwandikamo remove back gutya, remove back, kuko ibi bintu bigufasha kuba wabanza ugafata ya foto yawe ugiye gukoresha muri thumbnail yawe ukabanza ukayikuraho background. Nicyo kintu igufasha iyi igufasha gukuraho background inyuma y'ifoto yawe ushaka gukoresha muri no thumbnail tugiye gukora. Ugahita uza hano ukinjiramo gutya, ugahita ukandaho gutya ukinjiramo, urategereza ni gutya ifunguka. Nurangiza urahita uza hano handitse upload image, ahangaha ubwo ugiye gushyiramo ya foto yawe ushaka gukuraho background kugira ngo uyishyire muri thumbnail yawe. Ugahita uza hano ugahitamo ifoto yawe, ngenda hitamo iyi ngiyi, iyo itenza gutya nyikandeho gutya, ndankora dani hejuru ibiriho. Urabona batangiye kudukorera ifoto yacu, batangiye kuyikuraho background. Gusa ntibagirwe gukora subscribe kandi ntiwibagirwe no gukanda like ndetse unandika no muri comment. Ikindi kintu ushaka nakwigisha nuko uri kubona iyi video, nimba uri no kubyumva binyandikire kugira ngo tujye tugendana akantu kose ku kandi. Urabona ifoto yacu bamaze kuyidukuriraho background, urabona imeze neza, bayikuyeho background. Gutyo ubundi tuyishyira muri thumbnail yacu na background iri bufite. Ikintu hano uhita ukora, uhita uza hano ugakora hano handitse download, ahangaha ugakandaho gutya, uhitamo iyi ngiyi free idasaba kwishyura. Iyi ngiyi niyo ukandaho, iyi ya mbere ugahita ikandaho gutya, into zacu itangira kwidownloading. Urabona ko irangije, bari kumwira nkore open kuriya baba barangije kuyikora. Tujya muri galeri yawe ukayisangamo. Hano ikintu itukora urahita uza kuri kano kantu kameze nk'agasaraba, kano kantu kari hejuru kameze nk'agasaraba, kano urahita uza ukandeho gutya, uhita usubira inyuma hahandi bandikira handi basacingira. Nurangiza uhita uza hano wandikemo, ahangaha hano basacingira, uhita uza wandikemo Canva niyo tugiye gukoresha, niyo website ibikora neza cyane, ibikora neza, niyo tugiye gukoresha. Gusa wibuke gukora subscribe, uhita uza hano ukandikamo Canva gutya, Canva gutya. Dore ngiyi ihitiza hano hasi, dore ngiyi yamaze kuza. None ikintu uhita ukora hano, uhita uyikandaho ugahita uyinjiramo, ugahita uza ugahitamo iyi ngiyi ya mbere, niyo uhitamo, ugahita uza ukayikandaho gutya, ugahita uyinjiramo gutya. Urategereza igafunguka, ni gutya ifunguka app yacu. Ugahita uza hano bandikira uyinjiyemo, ugahita ukandikamo ngo YouTube thumbnail gutya, thumbnail gutya, ni gutya wandikamo. Ugahita uza ugahitamo iyo ushaka hano, uhita uza ugahitamo ino video, iyi ngiyi iya video, iyi ngiyi yanditseho ngo video thumbnail, YouTube video thumbnail, niyo uhitamo, ugahita uyikandaho gutya, ugategereza igafunguka. Ni gutya, ni hano ihita ifungukira. Urabona ihita banaguriza n'izindi design hasi z'ama thumbnail. Wowe ikintu ukora iyo ubonye bimaze kuza gutya, ikintu hano uhita ukora, uhita uza ugahita ukanda kuri iyi ngiyi, iyi ngiyi niyo uhita uza ugahita ukanda. Urabona ko baduhaye karite ya thumbnail. Karite ya thumbnail bifite 1280 kuri 720. Iyi niyo format ya thumbnail nziza ikora neza. Urangiza ugahita uyikandaho ugahita uyinjiramo gutya, ni gutya ihita ifunguka. Urategereza akanya gato, bino uhita umanura hano ugahita ubikuramo, bino ntabwo biba bikenewe. Dore paper yacu nuko nguko izimeze, paper yacu nuko izimeze. Hano ikintu rero uhita ukora, uhita uza ugahita umanuka hano hasi, ugahita uza hano, ugahita uza hano ukamuvinga uzana hano hino,
gutya ugahita uza hano, urabona hano hantu handitse upload ahangaha, uhita uza ugahita ukanda hano handitse upload ahangaha, hano ugahita ukandaho gutya, ugahita ukora hano handitse upload file ahangaha, handitse upload file niho uhitamo, ugahita uza hano handitse device, hano handitse device ahangaha niho ukanda gutya, ugahita ukora hano handitse media, hano ugahitamo ahantu ya foto yawe iri, uraza ugiye ku mafoto uhitamo foto ahantu iri, ngiye ni hano iri, tenza hano manuke nyishake. Reba rero itandukanyirizo ryazo, idafite background bisa umukara, ifite background ibiri uko kundi yari imeze, none ukoresha ingi isa umukara idafite background ugahita uyikandaho gutya. Dore ifoto zose rero washyizemo zose ziba ziri hano, ugenda ushyiramo iyo ushaka zose ziba ziri hano, uhitamo izo ushaka zose ukazikandaho zose zitaziza hano, none ugahita ukanda kuri no isa umweru idafite background ukayikandaho gutya. Urabona ihisizamo kuri ya background yacu isa umweru, urabona ni gutya ibimeze. Ukazuminga ugafata kuri tuno tuntu ukazuminga, iyo ushaka gusubira inyuma ubyishe ukanda kuri tuno tuntu turi hano hejuru utu ngutu, ubona ko nari mbyishe nari nyimanuye nabi, ugakandaho ugahita gasubiramo gutya. None ifoto yawe rero ukimara kuyitereka mu ukanda kuri ya background yawe isa umweru, iyi ngiyi igahita iza akantu kameze gutya, ugahita uza hano handitse kara hano munsi ahangaha, hano munsi hano handitse kara, tukaba tugiye guhindura background yacu, tugakandaho gutya, ukaza hano ugahitamo kara yawe uri kumva ushaka wifuza, aba ari nyinshi uhitamo iyo ushaka, ngereka mpitemo iyi ngiyi kano. Iyo umaze kugahitamo gutya uhita uza ugahita wikandira kuri ya foto yacu n'ubundi twashyizemo, ugahita ukanda kuri tuno tuntu two mu nguni tuba turi mu nguni y'iyi foto gutya, ugakurura. Urabona ko gutya uri kuyikurura ikamera neza gutya, ukazamura gusa ntugeze ari ku musozo, gutya hano wangiza ukayiterura ukayijyana hano mu nguni, niho ifoto iba igomba kuba iri. Urabona gutya yagiyemo. Hano rero ikintu uhita ukora, urabona gutya uhita uzana no kwandika, uhita uza hano ugakora kuri kano kantu kari hasi aka ngaka, ukavivura ko byemeje kano, ugakandaho gutya, ugahita uza hano handitse text, hano mu text mu kwandika ugakandaho gutya, ugahitamo, umenye ko uhitamo fonti nziza iremereye, niyo fonti aba ari nziza. Fonti nini iremereye, dore nk'iyi ngiyi uyikandaho, iyi yaba nziza, uyikandaho gutya. Urabona ni gutya ifungutse gutya, wangiza ugahita usa nk'ukurura hano ukayishyiramo gutya neza gutya, none ugahita uyikandaho gutya. Urabona ukiyikandaho ihita yiselecting ubwayo, ugahita uza ukandika YouTube, ukamanuka hasi, niryo zina wazayita izina ushaka, ngende kuyita izina nshaka, ngende kuyita YouTube thumbnail, ariko wazashyiraho izina bitewe nyine n'izina video wakoze bijyanye, thumbnail gutya. None urangiza uhita uselecting ino ya mbere, aya ngaya ya mbere, uhita uza hano handitse A, hano hari A ifite n'amabara, iyi A ifite n'amabara uyikandeho gutya, uze guhitamo ibara ryawe ushaka. Reka tuyihe umutuku ntabwo ugaragara neza, uhita ukanda kuri kano kantu ko guteranya ukabalansinga sasa rero amakara gutya. Reka tuyite iri ngiri, reka tuyihe iyi ngiyi. Noneho hano hasi, hano ha kabiri naho tugiye kuhashakira naho kara yaho gutya, ariko urabona ko itabona neza, ntabwo isa neza. Urahita uza hano wongera n'ubundi ukande kuri A ifite umutuku hasi, tuyihe kara yacu dushake igaragara neza. Urabona iyi ngiyi gutya nta kibazo, turi kwiga uzabikora neza nyine kugira ngo bikurure abantu. Noneho niturangiza twemeze hano, tukande kuri kano kantu ko kavi ko kuvivura, kuri kano kantu ko kuvivura gutya. None reba uburyo rero uyigabanya, uhita uyikandaho gutya, ugatwara kuri twa tuntu n'ubundi two mu nguni gutya, ukayigabanya ukayiterekamo gutya.
none ushyiramo uhita wongera ugakanda kuri akantu k'akavi kari hasi, ugatuza hano ugashyira ugakanda upload, nimba ari ifoto nimba ari iki, reka njye nshyiramo kano kantu ka YouTube niko nshaka gushyiramo, ariko we nimba ufite ifoto uzayishyiramo, nkanjye kubera ko nigisha akanishyiramo kano kantu ka YouTube gutya. Ubu nibwo buryo rero umuntu akoramo thumbnail kandi nziza. Dore rero ugiye kuyisavinga uhita hano hejuru ugatukanda kuri kano kantu akangaka ugiye kuyisavinga ugakandaho gutya, ugahita uza hano handitse download, hano hasi ahangaha hano handitse download, hano ugatukanda hano download, ugahita ukora n'ubundi download ino iri munsi, ugahita n'ubundi ukora kuri ino download iyi ngiyi hano, ukikandaho gutya ifoto yacu itangira kuri downloadinga, sinzi nimba bikureba. Ngaho ukora subscribe ndetse unambwire n'uburyo ino video uyibonye n'ikintu ubona igufashije.